buteye ubwoba bunateye amayobera kurusha ubundi ku isi mu Mapimi, ubutayu buherereye ku mugabane wa Amerika y'Amajyepfo mu gihugu cya Mexico. Mapimi Desert ni ubutayu burinzwe cyane kubera akaga n'amayobera byabaye ndetse bigakomeza kuba urujijo ku batuye isi. Abashakashatsi bo ibyaha byabereye urujijo. Iyo ugeze muri buno butayu, hari agace bakubuza gukandagizamo ibirenge byawe, agace gatuje cyane kurusha kandi ku isi. Nta nyoni, ibisiga cyangwa indege icaracara mu kirere cy'ako gace, yewe no ku butaka nta nyamaswa habona. Agace kifitemo imbaraga rukuruzi zabaye amayobera ku bashakashatsi, ku buryo indege ibyogajuru biciye hejuru y'ako gace bimanuka bucumu bikaburirwa irengero. Nta cyuma cy'ikoranabuhanga cyahagera, na satelite ubwayo n'igihafata zijya uko ubwaho aha hatabaho ku isi. Si ibyo gusa, kuko muri kano gace hagaragara ibirunga bivugwa yuko bidasinziriye isaha n'isaha bishobora kuruka. Nguhaye ikaze mu butayu bwa Mapimi. Aha turi ni mu gace k'ubutayu muri Zone of Silence, ahatavugirwa. Ikaze nanone. Zone of Silence iherereye mu majyepfo ya Mexico, igakora ku mupaka wa Mexico na Durango, ikaba iteganye neza na piramide za Misiri. Iyi Zone of Silence ikaba igereranywa na Triangle Bermuda. Icyo kwitondera kuri buno butaka wo mu butayu bwa Mapimi muri Zone of Silence ni uko hagaragara icyogo cya rutura gifite imbaraga za rukuruzi zikurura zikamira ikintu icyo ari cyo cyose kigerageje kuhatambuka. Mu mwaka 1930 ubwo umupilote witwaga Francisco Sarabia n'umunyamexike ubwo yari ari mu ndege yari gutembera mu kirere cyo kuri buno butayu, yari ari kumva umuziki kuri radio. Ubwo yitegeraga Zone of Silence, radio ye yaje kwihagarika gukina umuziki. Ayari amajwi y'umuziki ahinduka y'inyamaswa. Mu gihe ari kwibaza uko bigenze, indege itangira kubura uburinganire, iragonga bitunguranye kubw'amahirwe ararokoka. Abantu batuye hafi y'ubwo butayu bavuga ko muri Zone of Silence habamo abantu batatu badasanzwe ushobora guhura nabo ariko mu buryo bwo guhumbya ukabura aho banyuze. Bamwe mu baturage bavuga ko muri Zone of Silence hagaragara abantu batatu bahora bambaye neza kandi bakeye. Abo ni abagabo babiri n'umugore umwe. Ku mirwe yabo yuzuye imvi nyinshi, ariko barebye mu masura yabo ntabwo bashaje. Bahora bambaye amakostime meza na karuvati. Hari n'igihe bagaragara bambaye imyenda y'imyeru kandi nta muntu n'umwe uzi aho batuye. Hari igihe abo bantu bakomanga ku nzu z'abatuye hafi y'ubwo butayu bagasaba amazi, babirwaje amacupa yabo nta na rimwe bajya basaba ibyo kurya. Bamwe mu baturage bigeze gukomangirwa n'abo bantu badasanzwe bavuga ko ari abantu beza cyane, bavuga neza icyesipanyoro. Ngo iyo maze kubaha amazi n'umenya aho banyuze kuko uhita ubabura ngo bagenda nk'amagini. Ako gace bavuga ko niyo ujyanye y'imbwa itabasha kumoka. Aha hantu udashobora kubona network cyangwa wumva ijwi rihaturuka, niyo ujyanye h'isaha irazima ikongera kwaka ari uko havuye. Hari ubushakashatsi bwinshi bwakozwe ariko nta kintu gifatika bwagezeho ku bijyanye na Zone of Silence. Ubwenge bwa benshi butekereza ku mbaraga z'umwijima, ko wenda haba hari ibintu bidasanzwe bihatuye ariko bikaba bidashaka urusaku. Birashoboka ko ahariho hantu hatuje hateye ubwoba kurusha ahandi hose mu bice by'isi. Mu mwaka 1939 byari mu gicuku rwagati, maze abaturage batuye hafi y'ubutayu bwa Mapimi bavuga ko babonye urumuri rudasanzwe rwaganjije umwijima igice cyose kimera nk'aho ari kumanywa. Mu kirere haturukaga ibiturika bimeze nka za bombe byaturikaga ku mbaraga zidasanzwe, ku buryo inzu nyinshi zahameneka ibirahure. Buri wese yatangajwe n'uwo munsi. Amabuye manini yatangiye kumanuka ava mu kirere agwa hagati mu butayu bwa Mapimi ndetse no muri Zone of Silence. Abashakashatsi bavuze ko ari ibitare bibiri byavaga hejuru mu isanzure bigwa ku isi ariko bigashwanyagurika bitaragera hasi, bityo bikajya biturika nka za bombe bikagera hasi byabaye amabuye mato mato. Muri Zone of Silence niho hantu haguye amabuye menshi ku isi aturutse mu kirere hejuru mu isanzure. Mu mwaka 1964 kompanyi ya Pemex yohereje injeniyeri witwaga Henry de la Pinder mu rwego rwo gukora ubushakashatsi bwimbitse muri ako gace ndetse no kureba niba bashobora kuhanyuza uruhombo rutwara amavuta, ariko umwenjeniyeri na timu ye yose y'abashakashatsi bajyanye bageze muri kano gace ka Zone of Silence, ibyombo byabo byarazimye ndetse n'ibikoresho byose bari birwaje ntacyo byagezeho. Mu kwezi kwa karindwi ku itariki ya 11 umwaka 1970
Amerika yohereje icyogajuru cyo kujya kugenzura ibibera mu butayu bwa Mapimi no kugenzura ikirere cyaho. Icyo cyogajuru cyahagurukiye muri Green River mu mujyi wa Hayuta, byari biteganyijwe ko kiri bugwe mu gace ka White New Mexico, ariko icyo cyogajuru cyakuruwe n'imbaraga zidasanzwe kijya kugwa muri Zone of Silence. Abantu bavuga ko ibi ari ibitangaza bidasanzwe kandi bidasobanutse neza, ariko Abanyamerika ubwo bajyaga kugarura icyogajuru cyabo bahuye n'ibidasanzwe, kuko itumanaho ryabo ryanze gukora, radio na telefone byose byarazimye. Aha muri Zone of Silence satellite ntacyo zifatayo, kugeza ubu itumanaho ryose wakoreshereza nta kintu rikwereka iyo uhageze. Bivugwa ko hashobora kuba hari rukuruzi za Uranium munsi y'ubutayu bwa Mapimbi, bikaba bituma itumanaho ricika mu gihe winjiye muri kano gace. Abashakashatsi ntabwo bemera imbaraga z'umwijima, bavuga ko abantu bavugwa ko baba muri kano gace k'ubutayu zishobora kuba ari inkuru mbarirano z'abantu bihimbira. Gusa iyo babajijwe igituma itumanaho ricika, bavuga ko bagikora ubushakashatsi kuri byo. Isi ifite byinshi bitangaje, ariko abatuye hafi y'ako gace babona byinshi biteye ubwoba, harimo n'indege zidasanzwe zijya ziboneka mu kirere ariko zikaburirwa irengero mu buryo budasobanutse na gato. Abagerageje kwinjira mu butayu bwa Mapimi bavuyeyo babonye inkuru zo kubara. Habarirwa indege zisaga 36, harimo 5 z'abashakashatsi zimaze kuhaburirwa irengero muri kano gace ka Zone of Silence. Kugeza n'ubu nta kimenyetso gifatika cy'imbaraga zidasanzwe za rukuruzi zikurura zikanazimya ibikoresho by'ikoranabuhanga zikorera muri buno butayu. Aba mbere mu bashakashatsi b'abahanga muri Amerika baracyashaka kumenya icyihishe inyuma y'izo mbaraga n'impamvu yazo. Ubu hashize imyaka isaga 92 uhereye mu gihe havumburwaga Zone of Silence n'umupilote w'umunyamexico Francis Slebier hari mu mwaka w'1930. Kugeza ubu ibibera muri kano gace biracyari amayobera ku batuye isi. Gusa bamwe mu baturage baturiye muri kano gace ka Mapimi hari inkuru bahurizaho, bemeza yuko mu masaha ya nijoro bajya babona ibintu bimeze nk'ibyogajuru bifite urumuri rwinshi byaka umuriro, bikunze kugenda hejuru mu kirere cya Zone of Silence byakoze mpande 3. Abenshi bahuriza yuko zaba ari indege z'ibivejuru aliens ari ibyogajuru byazo. Hari inkuru y'ikivejuru cyirwa Nordrich Arin gifite imbaraga zidasanzwe abageranye n'izira hepfo. Uyu aba ari kumwe n'umukunzi we ndetse n'umukozi wabo, aba ni bo baba muri Zone of Silence bakunze kugendana amacupa yuzuyemo amazi bagenda baka mu baturage batuye hafi aho. Ibi bigasa neza na ya nkuru twabwiwe n'abantu baturiye Mapimi yuko hari umugore umwe n'abagabo babiri bakunze kugenda baka amazi bakomanga ku ngo z'abaturage. Ibi twabivuzeho haruguru, muri buno butayu bwa Mapimi hagaragara ibimera biri mu moko 42 bigabanyije mu matsinda 39 y'indabo. Hakabarizwa ibikuruka, inyoni biri mu matsinda 200. Hari n'inyamaswa z'inyamabere z'indyabyatsi zibarizwa mu matsinda 28, flora na fauna. Ibi ni ibimera bigaragara mu kibaya cya hano bizwiho kumera mu gihe gito cyane. Imiterere ya buno butayu yemereye inyamaswa zigendera ku maguru abiri, kangaroo. Izi nizo nyamaswa zigaragara hano cyane, nta kiremwa muntu gituye muri buno butayu. Byinshi bibera hano na siyasi ntiyabisobanura, nta mayobera nta kwibaza. Ni ese byaba ari ikimenyo cy'umubumbe mu kirere cyaguye ku isi mu butayu bwa Mapimi muri Zone of Silence? Nge ndakiza Imana ine, mwakoze kubana natwe muri kino kiganiro cy'uyu munsi, naha tugisubukiye. Shalom.